Imyaka 15 irashize u Rwanda rubohowe. Imyaka 15 irashize uburezi mu Rwanda buvuguruwe, abanyarwanda babonye impinduka nyinshi kandi nziza mu burezi. Hambere urwego rw'uburezi rwarangwaga n'ivangura. Ntabwo ari buri wese wabashaga kubona umwanya mu mashuri ya leta. Kera kuva muri impinduka yahereye muri 59 habaye impinduka mbi cyane mu burezi ubutegetsi buje bwa bwemera rwose gutoranya no kuvangura abana bakurikije ubwoko bwabo barabishimangira cyane baranavangura bigaragara umwana yajya gutangira umwaka wa mbere akabazwa ubwoko bwe bakabyandika bikajya no mu maraporo no mu gihugu hose bakamuha ikintu ifishi yagombaga kuba afite bakayimwandikaho n'ubwoko bwe iyo fishi ikamukurikira kuyagiha arangirije amashuri abanza yajya kujya mu mwaka mu mashuri yisumbuye ya fishi umuyobozi w'ikigo cyangwa umwarimu akayijyana akajya kwereka burugumestre bakazana bakiga ku babyeyi b'uwo mwana bakamwigaho basanga rero ari ubwoko badashaka bw'abatutsi nuko akakora ikizami nk'abandi niyo yaba ari umuhanga kangahe niyo yaba ari uwa mbere nanjye ndi muri abo ngabo nabyaye abana bakaba ba mbere rwose buri gihe kuko nari n'umwarimu abana banjye bakaba ba mbere ariko bikaza gutera agahinda bagera mu wa gatandatu cyangwa se mu wa wundi wa munani igihe bakoraga reforme kumva ngo ntibemerewe byari ijambo ryiza kuvuga ngo ntibemerewe kuko ntibari kuvuga ngo ntibatsinze ko ari ukwemera bakurikije ubwo bwoko nyuma ya jenoside ya 1994 urwego rw'uburezi rwamenye impinduka icyihutiwe mbere na mbere byari uguha uburenganzira bungana ku mashuri abana b'abanyarwanda bose nta vangura umwana wese watsinze akabona ishuri nyuma y'uko u Rwanda rwose hajyagaho abazwi hari hafite kota abatutsi bagomba kujyaho bangana batya gutunga mu kujya bangana batya abakiga mu kujya bangana batya n'ibindi abantu babayishaga muri radikali turavuga ngo dezorme kuva uyu munsi ibizamini bitangiye special ibyo bintu bivemo hagiye kwiga umwana w'umunyarwanda ushoboye tuba twarashyizemo benshi ariko kubera ko amashuri yari make asogondera bajyagamo bishyira asenyutse ariko n'abagiyemo icyo gihe twashyizemo dukurikije amanota ku batsinze ahubwo ntibyari byoroshye ko ntabwo twari dufite imyumvire imwe no muri minisiteri ntabwo bukuma intambara twica tukamanitse ko twamaze nk'icyumweru tubivuga ni bande ni bande bamwe bavuga ngo dukurikize imyanya dufite twavuga amanota abandi turanga turavuga ngo umwana w'umunyarwanda wese afite right to draw yo kumenya ibyo yakoze aho niho byatangiriye ntabwo examination council akagiyeho hari icyo bita ngo ni biro pedagogique byakoraga inspection bakora ibizamini bakora n'ibijyanye na programu bikaba niyo hantu hamwe none bigafatwa na direction ya primaire ariyo njye narimo misi ya primaire so tubikora dutyo tubona bibaye bigize ikintu bihinduye mu gihugu kubona umwana wo ku mpombo umwana wa hehe uyu mwana wa busasamana umwana w'usasamana uyu mwana wa bakagitumba uwo ari wese watsinze ashobora kujya muri sogondere bihindura ikintu giteye ubwoba mu gihugu abantu batangira kwizera ko noneho hari ikintu gihindutse mu burezi hakurikije ibibazo igihugu cyari cyaranyuzemo habaye impinduka zikomeye icyo gihe noneho umunyarwanda wese yagize uburenganzira bwo kuba yajya mu ishuri umunyarwanda wese ushoboye umwana w'umunyarwanda akajya mu ishuri akiga icyo ni ikintu twakwishimira cyatangiye
kuva nyine u Rwanda rumaze kwibohoza habayeho n'impinduka mu bijyanye n'uko abantu bashoboraga kwemererwa kujya mu ishuri mbere aho bakoreshaga iby'ivangura rya ivangura rishingiye ku moko haba se n'ivangura rishingiye ku turere ibyo ngibyo byavuyeho ibyo kandi byabaye mu byiciro byose haba mu mashuri abanza ayisumbuye ndetse n'amakuru kwigisha muri secondaire rwo primaire na secondaire byatangiye presque igihe kimwe ariko universite yatangiye cyerewe nayo itangira ku buryo nabe tuvuga ngo cyere ho hajyaga umwana kanaka n'icyo cyose rero ngo abana bakoze examine ni mwicare muri abasinze bajiye ntibyari byoroshye kubera ko ibyo bizamine special ko byatanzwe wena shura kuri tarifite nivo iri isakwa cyane ariko byaduhaye uko critère de choix abana bashobora kujya muri université bakiga aho ni muri université twagize ibibazo ntabwo professeur twadufite bamwe bari barahunze bahigishaga abazungu ntibagarutse ariko hirya no hino ushakisha mu bihugu duturanye Uganda i Burundi n'ahandi baraza baradufasha ariko icyangombwa twashaka kugira nuko amashuri yacu atangira ariko none ukagira kriteri umwana w'umunyarwanda wese kumva afite yiyumvamo ko igihe azafite ububasha bwose kujya ayatsinze azajya kwiga ni muri urwo rwego rero hashyizweho ibigo hajyaho ikigo cy'igihugu gishinzwe gutegura ibizamini ndetse n'ibindi bigo ariko kandi hagenderewe impinduka nziza mu burezi bw'u Rwanda kuva 94 kugeza muri 97 ministeri z'uburezi zarebyire hari ministeri ishinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye na ministeri y'amashuri makuru nyuma y'97 habaye decentralization mu rwego rwo gukora imirimo hashyirwaho havutse ibigo bikurikira Curriculum Development Center hariyo ikora integanyanyigisho hariho inspection hariyo igenzurwa ry'amashuri hajyaho SFA itanga buruse n'inguzanyo ikanishyuza hariho Rwanda Examination Council niyo itanga ibizamini igakosora igatanga na za certificate mu mashuri abanza n'ayisumbuye ndetse na primaire hariho commission ihoraho ya UNESCO mu mashuri muri université hashyizweho ikigo kitwa Council for Higher Education gikora igenzura kigakora accreditation ya za university na ndetse kigakora na standards zo mu burezi bwo muri university urebye program dufite curriculum dufite twakoze icyo gihe nimwe muri curriculum zikomeye muri Afrika kubera impamvu twahuje izo zose kandi kubera impamvu twashaka kugira ngo izo zose zivege no hino tuzishyiremo bituma ubu ngubu aho tugeze none twisha tukareba ibi twakoze byose nibyo tugomba kubikomeza ubu turi turarevayizinga ariko turarevayizinga ikintu gihari cyakozwe kimeze neza so iyo tap tumaze kuyigeraho tumaze kubyuka tumaze kuyikora programu za mbere nyinshi twatangiye kuzigisha 98 hafi zose tuzishyira muri programu rero tugeza muri serivisi programu turazifite tugira dute tuzakomeza gukora muri akajagari nta kuntu twategereza ukuntu twashyiraho ibiko byadufasha izi mpinduka dufite byadufasha kugira ngo izi programu nini byose bishyirwe mu bikorwa neza nibwo gutekereza gushyira curriculum kuyitandukanya na inspection kuyitandukanya na conseil des examens twategereje kujyaho conseil des examens twategereje kujyaho inspection ubwayo twategereje kujyaho curriculum noneho ibyo bigo bimaze kujyaho bishyirwaho bwa mbere nka inspection yashyizweho na decree ya premier ministre na
na curriculum na conscience exam nyuma ariko noneho amategeko binyira muri parma yagatiye ko abishyiraho ariko tubugiye icyari kigendero niki kantangiye kuri conscience exam yaritangiye kuvuga ngo ibintu byabaye mu Rwanda amacakubiri yabaye mu Rwanda uburyo abana bamwe b'abanyarwanda kandi afite ubwenge babujije kwiga twakora iki noneho umwana w'umunyarwanda agira uburenganzira bwe nk'umunyarwanda yige ku rwego rw'amashuri abanza n'ayisumbuye naho hagaragaye impinduka nziza ubwo mu Rwanda amashuri y'inshuke abanyarwanda basaga naho batayazi ubu hari amashuri y'inshuke mu mirenge yose y'igihugu ubu akaba saga 232 ababyeyi hamwe n'inzego z'ibanze bashishikarijwe kwita ku burezi bw'abana b'inshuke hanabaho kwemeza na programme z'icyiciro cy'amashuri y'inshuke ubu zirakoreshwa mu mashuri abanza umubare w'abana bagana ishuri wariyongereye cyane mu mashuri abanza nayo yariyongereye binavuga yuko n'umubare w'abanyeshuri nawo wiyongereye twari dufite abanyeshuri 1,270,733 mu mwaka 1996 muri 1998 ubu ngubu dufite abanyeshuri bo muri primary 2,190,277 Nanone kandi umubare w'abatazi gusoma kubara no kwandika waragabanutse uva kuri 51.18% mu mwaka w'1991 ugera kuri 34.7% mu mwaka w'2006 u Rwanda rukaba rwaranayiboneye umudari wa bronze bita mention d'honneur kubera ibikorwa by'indashyikirwa rwari rwagaragaje muri urwo rwego Minisiteri y'uburezi kandi yanashyize imbaraga mu kugarura abana bakikijije amashuri ni muri urwo rwego hagiye amashuri bita catch up kuri ubu mu gihugu hose hakaba hari bene ayo mashuri 90 uburezi bw'umwana w'umukobwa bwarashyigikiwe ubwo kera umukobwa yaharirwaga section zoroshye zimwigisha gusa ibijyanye no kwita ku muryango ubu siko biri umwana w'umukobwa ariga bimwe na musaza we nta mbogamizi dufite gahunda yo twishimiye iyo tumaze kugera kuri byinshi y'uburezi bw'umwana w'umukobwa mu 2007 abana b'abakobwa bavuye kuri 69.7% bagera kuri 96.8% mu 2007 umubare rero w'abakobwa bitabira gahunda za leta wariyongereye cyane ku buryo usanga nko mu mashuri abanza abana b'abakobwa baruta abana b'abahungu bwinshi muri primary dufite 52% n'abakobwa 48% akaba ari abahungu ikindi cyo twakwishimira nuko abo bana b'abakobwa dufatanyije n'Imbuto Foundation na FAWE na UNICEF na ndetse na Menje Prof ubu ngubu batagita amashuri nkuko byagaragaraga bakomeza bakagera muri secondary umubare wabo ukaba wariyongereye na ndetse ubu ngubu mu mwaka ushize mu kizamini cy'umwaka ushize abana mu 1,039 byakoze ibizamini abana b'abakobwa bari 48% bakaba baranakoze na neza 90% b'abana b'abakobwa baratsinze ubu ngubu muri université umubare wabo ukaba umaze kwiyongera ugeze 38% nkuko mubizi mbere
ntabwo abakobwa twavuga ko bari barasigaye inyuma ariko habayemo gushyiramo ingufu leta ishyiramo ingufu ku buryo ubu ngubu twavuga ko imyigire y'umwana w'umukobwa nayo yateye imbere ku buryo bushimishije ku rwego rw'amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye kandi habayeho ivugururwa ry'amasomo atangwa muri ibyo byiciro byarakomeje hagenda no kugenda bavugurura nyine amasomo yigishwa igihugu kireba kuko icyerekezo gifite bareba n'ibintu byateza igihugu imbere ubwo nibwo habayeho guteza imbere science na technology kugira ngo nyine abanyarwanda bashobore kugira ubwo bumenyi dushobora no kuzakoresha bugateza igihugu cyacu imbere biri mu bintu twakwishimira kuba science na technology byaratejwe imbere ikindi nuko murabizi kera mbere ya 94 kugira ngo uzabone computer hari byari ibintu bitoroshye cyane zabonekaga ahantu hake wenda nko muri za ministeri ndumva ariko habayeho kubiteza imbere ku buryo ubu ngubu mu gihugu hose mu mashuri mu Rwanda hose ubona tumaze gutera intambwe ikomeye kuri ubu mwarimu ntakigisha amasomo yose mu kiciro runaka nkuko byahoze ahubwo mwarimu yigisha isomazi kandi akaritanga mu rurimi rw'icyongereza twatangiye gahunda yuko abarimu bigisha umwarimu yigisha isomo yumva azi ibyo twita specialization umwarimu akaza nimba yigisha imibare ari yashoboye kuko akayitanga undi wigisha icyongereza ari cyashoboye akagitanga kandi noneho bakagenda ava mu ishuri rimwe ajya murindi izo nazo ni impinduka zabayeho kandi tubona zifite akamaro gakomeye ikindi twababwira impinduka yabayeho nuko ubu ngubu twatangiye kwigisha mu cyongereza ta gahunda ya leta aho ureba ugasanga ukurikije nyine icyerekezo aho isigana usanga icyongereza gifite akamaro gikoreshwa ahantu henshi ushobora kubona ibitabo byinshi ari ibya siyansi ari ibya tekinoloji biri mu cyongereza bityo natwe tukaba twaragiye muri iyo gahunda aho umwana aza agatangira mu mwaka wa mbere primary yiga icyongereza aniga mu cyongereza byarashimishije cyane ari abana ari ababyeyi kuko usanga bizagira akamaro aho abana azajya arangiza ashobora kugenda nawe akajya ku isoko ry'umurimo atari ukuvuga ngo ni mu Rwanda gusa muzi ko turi kwinjira mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba kandi urwo akaba rurimi nyine rukoreshwa bityo bikazatuma umwana wize mu Rwanda nawe azashobora gukompetitinga n'abandi bo muri ibyo bihugu duturanye cyangwa se n'ahandi hose ku isi akoresheje icyongereza nk'ururimi nyine rukoreshwa ahantu henshi kandi rukora mu mirimo myinshi inyuranye hanafashwe kandi ingamba zihariye mu rwego rwo gutegura umwarimu igihugu gikeneye ubu aho tugeze turavuga ngo abarimu bacu dufite kuye muri bwa kalite utabuze umwaka umwarimu ntacyo uvuze buryo ushobora kugira building nziza ushobora kugira n'ibitabo udafite umwarimu ntacyo uzagira so aho ngaho niho minisiteri yavuze okay none se ko ubundi abarimu bigaga bari muri department ari section muri groupe scolaire n'ahandi eske umwarimu arategurwa koko minisiteri yavuga ngo ya mureke niho dutegura abarimu ari aba primaire n'aba secondaire none ubwo twavuze ngo za economy TTCs mureke tuzikure muri secondaire tuzigira ukwazo tugira 17 avuga ngo abaga primaire tugiye kwagira ibibazo twagize n'ubu tugifitemo nuko twafite abarimu bategura abo barimu kuzigisha kuko dufata abarimu barangije muri université tukabashyiramo bakigisha ariko ntibize kwigisha gutegura umwarimu uzigisha ariko bazi matye bazi ibindi ariko kubigisha pedagogie kwigisha kubazigisha umwana developpement de l'enfant ntabwo babizi
So uturiyo turashakisha cyo. Nate ngo ngose abo ni premier. So ngo ndese bazigishwa randi ko naho dufite ikibazo. Ngo twatangiye gutekereza institute akiye. Mutekereze ukuntu twashakisha ahandi bagize bafite abategura barimo badufashe gutegura institute niko twashatse ngo ngo kugira ngo tangire kiye. Kashatse professor muri Kenyatta University sanga bacyambugo barafikicana hano na muri ministeri twandika concept paper twandika tusanga bishoboka bwo kwatangiye kiye muziko kiye yatangijwe n'umuntu twakuye muri Uganda kugira ngo dutangize turahitangira ariko turabona ngubu bigenda imibereho y'umwarimu nayo yitaweho hagiyeho komisiyo ishinzwe abarimu mu rwego rwo gukurikirana imibereho ya mwarimu noneho ngo twagize ikindi kintu kigo cyanjye kidufasha kuri kintu imibereho n'imikorere y'abantu rero tisha twisha tisha service commission tisha service commission iyo ni ukurikira ngo mwarimu kanaka mbese ategurwa ati mbese yamaze gutegurwa ageze kuri tere abaho tigisha yakora iki noneho twamutekereza dute kugira ngo azabeho neza ku mishahara yonyine ntabwo ariyo ikamara nta hantu ngenize kujya muri Amerika usanga abarimu bameze neza byinshi cyane ariko iteka umuntu yigereranya na mugenzi we baturanye so umwarimu ntarabona agiye kurara ku mwarimu kandi ati reba kana kuri inzu afite reba icyo afite tugiye mwarimu ariko ambwira ko afata amafaranga ayambwiye nje nkaceceka kuri ari menshi cyane nariwe n'ubuzima afite aho ndaye nkasanga ari heza kurusha bomba ayakumva nawe afite icyo kibazo so kumva ngo umushahara bwawe ntabwo uhagije kuko wigereranya n'undi mugenzi wawe niyo mpamvu rero tuvuga ngo iyi tisha service commission ikomba kudutekereza cyane twebwe abarimu twabaho duti ku buzima n'amafaranga duke ko twakoresha neza ngo umuntu yaho hatangira ikigo cya sako kizatuma tuguza abarimu tugira dute ariko tugatekereza n'ibindi dushobora kuba so icyo nacyo cyagiyeho muri iyi minsi ubwo no kuvuga ngo nitumara kujya mu kigo kiwatekereje kwita ngo REB Land Education Board tuzabitekereza hamwe ibyo byose tubishyire ku murongo turere ko twabikora integanyanyigisho nazo ndetse n'ibyigishwa byarateguwe hagamijwe kubiha ireme rikwiye rero aho tugeze ngo kuko nabwiye kutuba gutwamye muri emergency aho tugeze turavuga ngo mureke twicare turebe karikiramu zacu nibyo twarigishije twakoze ibitangaza nk'imyuka iyo ugiye kureba nko muri imiyoborere myiza y'abaturage muri good governance ubu ngubu ugakuva ku district rero kubahije kuri ministeri ugera kuri sector abantu bose bafite degrees ni no kuvuga ni resulta za dufite ariko noneho tugeze aho tuvuga ngo mureke dutekereze ibyo nibyo turafite development ni iyi karishyira mu dufite za hano byo twigiye iyo twakoze cyo na gatatu cyo na karindwi mbese niyo ubu ngubu igezweho niyo mpamvu rero ubu ngubu muri karikira mu twice turavuga ngo twinjiye muri East Africa competition igiye kuba hano kandi bafite ukuntu bigisha bafite ukuntu bakora specialization imbere y'igi muri kiriho tujya ko twanaka twa etape no twahitwa ubu turi mu kanemuza education yabaye normalize muri ko tushake kalite noneho ko twagira ubu nibwo mpamvu rero tubikora muri karikira dukora revision twagize ziriya za combinaison kugira ngo noneho abana mu mwaka ne senior 4 senior 5 na 6 batangire by forecast bamenye ngo ndiga math physique uri math physique ni mbyiga nkashyira na chemistry ubu ni mbiranga senior 6 nzakurika nakurika ikindi uyu muri university n'ibindi byose niba ashaka kuba lawyer bisi nakwiga math physique namwe nakwiga literature na history n'ibindi kugira ngo abe focused niba ashaka kwiga ibyama kujya mu byamabuye n'ibindi mbese nakwiga iki ngo kuva mu senior 4 senior 5 so ubu ngo turi turareba ukuntu twa focus cyane cyane ibijyanye na vision 2020 na DPRS kugira ngo tudevelope noneho umunyarwanda ushobora kuzakora development niyo mpamvu ubu ngubu nko muri abajya muri university n'abajya hanze ugiye kureba 70% by'abana babona bourse n'abiga science na technology kuko abo turabakeneye cyane bitavuze ngo nabiga ibindi tubakeneye turabakeneye ariko abo ngabo tubakeneye bo kuko ntitwa tubafite menshi tubakeneye vuba kugira ngo season is etap tugira none ubu ngo muri curriculum ari bare revisinga izo curriculum kugira ngo bibaye skibinire relevant
ibintu twigishaga 2012 muri secondaire kurangiza wiga 12 twe ni ngombwa bimwe tubyize kugira muri tunokome twagira muri section muri quatrième na cinquième na sixième tukiga bikeya n'uko tukafocus sibyo byagira akamaro mu university mbese nakuntu twa none twareho kujye twiga byaba relevant kwa tugenda abanyeshuri bacu bakajya kugira nk'ejo naganyanaga no wabusugo bwatungu twe dukora tujye gufasha abantu kora materasses tujye kuvura inka z'abaturage tujye kugira dute utwo turazaya bezacu warizo ziburi dutekereza ngo tuzifashe arizo zibingero muri green revolution ko nta kurushaho kuba ngufite ishuri rya agriculture ya veterinary kandi ngo uje kugushaka hano uhondi rugero mu cyaro bagombye kuba ari bo batangurije ibyo nibyo nto utiro dushakisha ngo quality yurebye ari muri ministeri ari muri president ahantu hose bose baravuga quality mu rwego rw'imyigire naho havuguruwe byinshi amasomo yaravuguruwe ubu mwana yiga ibizamufasha mu buzima kubyerekeye imyigireho bigaragara ko abaye impinduka nyinshi cyane ariko izo mpinduka zagiye zibaho kugira ngo imyigire itere imbere cyane cyane mu rwego rwo kureba amasomo umwana yiga nicyo azamugezaho n'akamaro azaba mufiti cyane ko wasangaga umwana yiga amasomo menshi akenshi bimwe atanabyumva ibinde yadafite naho azabikoresha nasohoka ku isoko ntazabisange ugasanga hari ikibazo cy'abana basohoka bakajya hanze bya bindize ntahe habisange ariko kwiza ubu ngubu noneho urebye gahunda uko igiteguye bagenda bayihuza n'ubuzima bwa buri munsi bwa buri munyarwanda ku buryo iyo umwana arangije bya bindi yize ashobora kugenda akajya hanze akabona icyo akorayo cyangwa se akanihangira umurimo ariko yifashishije amasomo yabonye guhera muri uyu mwaka wa 2009 mu Rwanda hatangiye gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 mu mashuri 1760 yahoze afite icyiciro cy'amashuri abanza gusa ubu harimo groupe scolaire abanyeshuri bahiga basaga 1,026 imyigishirize y'icyongereza mu masomo anyuranye yaratangiye mu mashuri abanza n'ayisumbuye yose muri iyi minsi rero naho hari icyo twakwishimira cyane impinduka zabayeho muziko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda nyine ifite gahunda yo guteza imbere uburezi kandi ikabishaka ko umwana wese w'umunyarwanda yakwiga akabashobora kurangiza amashuri abanza agashobora no kwiga icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye no kuvuga tronc commun kandi ibyo ngibyo bikakorerwa ubuntu ubu rero twabyishimira cyane kuko ubu ngubu turabona bimaze kugerwaho aho umwana yiga primaire akayirangiza noneho agakomeza icyiciro rusange bitaguye ababyeyi aho umwana yiga hafi yo mu rugo akiga ataha leta igashyiramo ingufu gushaka abarimu babifitiye ubushobozi ku buryo ubona ni ibintu bizateza imbere igihugu cyacu umunyarwanda wese akazashobora kwiga byibuze akarangiza icyiciro rusange impinduka ishimishije cyane twakwishimira nuko noneho abana benshi sinavuga ngo bose kuko wenda ari abana batarabasha kuza ku ishuri ariko noneho ababishaka barabona uburyo bwo kuza kwiga cyane cyane no gahunda y'uburezi bw'imyaka 9 yafashije ko abana noneho baza mu ishuri bakiga ari babandi bari bararitaye wenda badafite gikurikirana abo ngabo ari ubuyobozi bw'ishuri ufatanyije n'ababyeyi n'ubuyobozi bwite bwa leta barabakurikirana bakabagarura mu ishuri hakaba noneho n'ababandi batashoboraga kuza mu ishuri kuko leta yabashaga kubakira ntiyabashaga kubakira kubera ubushobozi bw'amashuri bwa yari afite ariko ubushobozi bwarongerewe ngira ngo niba mwabonye hariya dufite inyubako ya etage izabasha kwakira abana benshi babandi bose batabonaga amahirwe yo kuza mu ishuri bose baraza tukabakira ubu ntawe tusubiza inyuma ndetse dusubira inyuma tugakangura ababyeyi b'abana bose baze bige kuko tubabonera imyanya in basic education
yagiyeho kubera ko yurebye abana bavaga bigaga muri primaire bigaga muri secondaire hari gap ni hari abantu benshi bavamo kandi kavamo kari kamwe ngo ivuga tani tukare ntacyo bashobora kwimara kuri mashuri y'ibanze ya primaire wiga gusoma no kwandika ubundi ni cyagomba gusoma no kwandika n'ibindi bice ariko muri secondaire utangira kwiga ibintu bifite ibintu development n'ibindi none nayo na basic education yagiye isubiza icyo kibazo muri cy'abana b'abanyarwanda benshi niba barangiza imyaka 9 biga kimwe bazaba bakuze cyaka imyaka 3 ya nyuma ya mbere ya secondaire bafite ibyo bakora nuzajya mu myuga nuzajya arangije agiye mu arangije turuko azafite base scientifique ihagije ishobora gutuma akora ibindi uburezi bw'abana babana n'ubumuga nabwo bwitaweho cyane mbere ya 94 hari ibigo bitatu byakira abana bafite ubumuga ariko ntibahabwa ubushobozi n'ubumenyi kugira ngo bakomeze amashuri izindi ngamba zo twafashe bitahozeho n'uburezi bw'abana babana n'ubumuga mbere y'94 hari ibigo bitatu byakira abana bafite ubumuga ariko ntabwo bahabwaga ubushobozi n'ubumenyi bwo kwiga ngo bakomeze amashuri guhera rero muri 95 hashyizeho ibigo 9 byihariye byakira bikanigisha abana bafite ubumuga ku buryo bashobora gukomeza amashuri yisumbuye hamwe n'amashuri makuru na ndetse ubu ngubu ku nshuro ya mbere amashuri makuru mu Rwanda nkakiye yakiriye abana 21 batabona yakira abana 10 batumva hari n'umwana umwe wamugaye ingingo wandikisha amano kuri computer icyo akaba ari igikorwa cyagezeho nabo bana namwe mwabasura mukareba ibyo byivugira bakaba babaha ubuhamya dukunze kubasura twabavanye mu bwigunge ubu ngubu n'abana bafatanya n'abandi muri byinshi ku rwego rw'amashuri makuru guhera mu mwaka w'1963 kugeza mu mwaka w'1994 Kaminuza y'u Rwanda ya Butare yasohoye abanyeshuri batarenga 5,000. Muri imyaka 15 ishize hasohotse abakubyabo inshuro nyinshi ndetse havutse ibigo by'amashuri makuru bya leta 17. Ministeri y'uburezi yanorohereje ibigo 11 byigenga gutangira. Kuri ubu abanyeshuri bari muri za kaminuza zinyuranye bagera hafi ku 50,000. Muri bo abakobwa bangana na 38%. Mu rwego rwo kurushaho gufasha abana b'abanyarwanda kwiga amashuri makuru hashyizweho ikigo SFAR. Igihe kiragira tuvuga ngo ni muri cyo tuvuye mu emergency tekereza noneho byagenda bite ntabwo turi island kandi dufite na byo twakwita ibipimo ngenderwaho by'isi yose dufite millennium goals dufite education for all natwe tugomba guparticipamo ubu twicaye turavuga ngo mureke muri ministeri dushyireho departement zituma tugera ku by'abandi ibindi bihugu byose bigeraho tuvuge tuti abana bacu mbese ko babona amafaranga bati aho ntihagiye kubona amafaranga ajya ya Bruxelles kujya muri université ntajya umwana wa ministre kwa inspector general ntajya umwana wa ministre bigenda bite amafaranga abonwa nande niho dutangiye kiriya kigo gitanga inguzanyo noneho kigashingwa none ubungubu no kuziza inguzanyo kuzikurayo kwishyuza SFAR kugira ngo rero twongere abanyeshuri habayeho hagiyeho ikigo cya SFAR icyo kigo kikaba cyarashinzwe mu 2003 ariko guhera mu 2008 hatangiye uburyo bushya bwo gutanga inguzanyo na Bruxelles hashyizweho uburyo bwo kugabana ikiguzi cy'uburezi hagati y'umunyeshuri na leta ari byo twita cost sharing
hashyizweho uburyo bwo gusuzuma abanyeshuri bafite ubushobozi bwo kuba bagira icyo batanga ku kiguzi cy'uburezi aricyo mulesifa bita financial means testing. Kandi nanone guhera mu 2008 hatangiye kwishyurwa inguzanyo ya buruse. Ubu ngubu SFA ikabimaze kugaruza miliyari imwe, iyo miliyari nayo irongera igashorwa mu burezi igaha amahirwe abanyarwanda benshi kugira ngo babe bafata inguzanyo. Ikindi umuntu yavuga ni uko mu burezi ikintu nta vangura iryo ari ryo ryose. Amashuri y'imyuga nayo ntiyibagiranye. Mu mwaka w'1994 na mbere yaho, imyuga yigirwaga muri za atoriye z'abihaye Imana n'abakoloni zari zigamije kubona abakozi bo mu rwego ruciriritse bari bakeneye. Nyuma ya 1994, amashuri y'imyuga na tekinike yo mu rwego rwa ADE yongeye gutangira araniyongera ku buryo ubu agera kuri 80 asohora abanyeshuri bagera ku 111 buri mwaka. Naho amashuri tekinike kuri uru rwego agera kuri 55 harimo ya leta nafashwe na leta 15. Yose ashobora gusohora abanyeshuri 400 harimo 11% by'abakobwa. Mu rwego rw'uburezi ibyagezweho byo kwishimirwa ni byinshi cyane. Mbere ya 94 mu burezi mudasobwa zari inzozi. Nyuma y'imyaka 15 u Rwanda rubohowe, ubu umwana w'umunyarwanda arakoresha mudasobwa mu mashuri abanza. Iyi ikaba ari intambwe ikomeye cyane u Rwanda rwateye. Ikindi kandi ibyo twavugaga nyine by'ikoranabuhanga muzi ko leta nanone ishaka ko habaho gahunda aho hari laptop batanga z'abana biri muri gahunda yuko umwana wese yashobora kugira laptop ye. Nacyo ni ikintu twakwishimira cyane kigaragaza iterambere ry'uburezi mu Rwanda, kuko ubu ngubu nk'urugero ku kigo cyacu iyo gahunda nayo irahari. Kandi ukabona ari ibintu koko abana bishimiye, ari ibintu abarezi bishimiye, ari ibintu ababyeyi bishimiye, aho umwana aza akagira iyo laptop yiwe ashobora gukoreraho, mwarimu akaba ashobora kumwigishirizaho bitamugoye, izo note yirirwa agatanga akazishyiramo, umwana nawe agakuramo ubushakashatsi, harimo ibintu byinshi rwose. Nacyo nacyo twakishimira ko ni intambwe ikomeye u Rwanda rukomeje gutera. ICT mu burezi nkuko mumaze iminsi mubibona, ubu ngubu Minisiteri y'Uburezi yashyize ingufu muri ICT. Dufite gahunda za One Laptop per Child, tukaba dufite n'imfashanyigisho ziri digito, tukaba n'abarimu bacu bonari n'ababwiye badafite qualifications ubu ngubu bashobora kwiga bakoresheje iyakure. Muri iyi myaka 15 ishize u Rwanda rubohowe, uburezi bwateye intambwe nini n'ubu kandi igikomeza. Uwavuga ibyagezweho muri iyi myaka 15 ishize ntiyarangiza. Ingamba zarafashwe kugira ngo uburezi bw'u Rwanda bukomeze gutera imbere. Minisiteri y'uburezi ikaba isaba buri munyarwanda wese kugira igikorwa cy'uburezi n'iterambere ryacyo icyo.